reka ibyo kurya byawe bikubere umuti. Ntutarye ibiryo nk'umuti, bizarangira imiti guhindukiye ibiryo. Iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kwikorera, wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo. Socrates yabivuze neza ngo abantu bamwe babereyeho kurya, ariko njye njya kugira ngo mbeho. Iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa, ukazahaza umubiri warya kugira ngo ubeho, ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa, ugasigasira amagara. Ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu. Ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara. Uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo bukwibagize ko utabereyeho kurya, ahubwo urya kugira ngo ubeho. Hari namwe mu mahame tugenderaho buri gihe iyo ngiye kubabwira ku kiribwa cy'umunsi. Uyu munsi rero ngiye kubabwira kuri bamwe bayita manjano cyangwa se kurukuma n'andi mazina atandukanye, ariko ubundi mu Kinyarwanda bayita icyinzari. Icyinzari harimo abayita tirimerike, tamelik. Ni kimwe no mu birungo bikoreshwa mu guhindura irangi ry'ibyo kigiyemo kubera ibara ryacyo ry'umuhondo wa zahabu. Ubundi aho kugira ngo ukoreshe tuno turungo tw'inzaduka, utu turungo bavuga ngo kaba kagura ngo 50 ngo wagashyiramo ngo ibiryo ngo bigahita bihumura nk'inyama. Nawe tekereza ibyo bintu, akantu kagura 50 ngo kagahita gahindura ngo ibiryo ngo byose ngo bikaba umutuku, ngo ukagira ngo washyizemo inyanya nk'ijana. Utwo turungo ku rundi ruhande tuba dukozwe n'ibinyabutabire bimwe na bimwe bishobora kuba byateza akaga amagara y'abantu. Twagiye tubibona bimwe mu bigize ibyo birungo, tunabona yuko hari bimwe mu bishobora guteramo amakanseri atandukanye. Niyo mpamvu rero ari byiza yuko najya mbabwira bimwe mu birungo by'umwimerere abantu bashobora gukoresha. Icyinzari rero ubundi ni ifu ituruka ku kintu kimeze nka tangawizi. Hari ikijumba cyacyo rwose kiba kimeze nk'icya tangawizi, uretse ko bidasa imbere, nta nubwo binakomera kimwe, kuko tangawizi imeze nk'ifitemo udutsi imbere, na icyinzari cyo kimeze nk'uko ikijumba kimera. Nubwo nta dutsi wabona ari kibisi, muri make icyinzari fata tangawizi inyuma ariko imbere ibe ari ikijumba. Nuko nk'uko icyinzari kimeze. Icyinzari rero kigakunda kuboneka nko mu byaro. Mu byaro haboneka icyinzari cyane. Ushobora gusanga ari cyo kirungo cya mbere cyiza mu birungo byose bibaho mu isi. Kugeza ubwo icyinzari na n'ubu ngubu kiracyari umuti mu buvuzi gakondo bw'Abahinde. Buriya impamvu Abahinde bafatwa nk'aba mbere mu buvuzi mu isi, nuko bafashe uburyo gakondo n'ubundi bakoreshaga mu myaka ya kera babuhuza n'uburyo bw'uruzungu, niba ariko nabivuga uburyo bugezweho. Babihuza n'uburyo bugezweho, niyo mpamvu uzabona Abahinde mu isi mu buvuzi baza mu myanya y'imbere rwose. Na n'ubu ngubu rero icyinzari hariya mu Buhinde kiracyakoreshwa mu buvuzi gakondo, bavura indwara zinyuranye. Iki cyinzari rero kiboneka usya imizi imeze nyine nka tangawizi, ariko mo imbere ikaba imeze nk'ikijumba, cyane ko binari mu muryango umwe w'ibimera kimwe na tangawizi. Akenshi no mu kugikoresha ifu yacyo ivangwa mu byo kurya gusa, uretse ko ushobora no kuyikoresha nk'amajyani mu cyayi, nabyo birashoboka. Mu ndimi z'amahanga rero niyo bita kurkuma cyangwa se tamerik, tirimerike n'andi mazina atandukanye. Ikintu cya mbere icyinzari kizwiho ni ukurwanya ubwivumbure bw'umubiri. Kirimo kukurumine, ikaba yaragaragaye ko ibuza ikorwa rya histamine, kubera ko histamine ishobora gutera uduheri ku mubiri. Icyinzari rero gifasha mu kurwanya ibiheri ku mubiri byatewe n'ubwivumbure. Nta nubwo ari byo gusa, kubera ko ya histamine ishobora gutera umubiri kuba wabyimbirwa, kwa kundi urya nk'ibintu runaka ugafuruta, uzi ko icyinzari gishobora kubikosora mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Histamine rero ishobora gutera umubiri kubyimbirwa, bikaba byanatera imitsi kurega, bikaba bibi ku barwayi ba asma. Niyo mpamvu icyinzari ari ibiryo byiza ku murwayi wa asma.
muri rusange bw'ivumbure bwose bw'umubiri icy'inzara igihangana nabwo nanone ni cyiza ku ruhu wenda umuntu yaza kubigarukaho muri ka gace twahariye ubwiza abavuzi gakondo bagiye bagikoresha mu kuvura ibishishi n'ibindi biheri byo ku ruhu ndetse ubushakashatsi bwa vuba bugenda bwerekana ko kurumine ifasha cyane mu kubivura na n'ubu bushakashatsi buracyakorwa ngo barebe n'iki kindi wenda cyaba kihishe mu cy'inzari gifasha mu guhangana n'indwara z'uruhu kuvura indwara z'uruhu icy'inzari kiza imbere ibishishi biheri kwangizwa n'izuba bamwe bagikoresha nk'igipondo cyo kwisiga mask no kukirya ariko bifasha mu kurinda uruhu kikurinda kandi kwangizwa n'imyanda nyine isohoka mu mubiri wacu byo bita radical libre kimwe n'ibihumanya ikirere nk'umwotsi w'itabi cyangwa se imyuka iva mu nganda cy'inzara gishobora kuba cyarwanya ingaruka zabyo kinatuma n'uruhu ruhorana n'itoto bikarurinda gusaza imburagihe nk'abantu bahora mu nganda abantu bahumeka umwuka mubi by'umwihariko baba mu mijyi bakeneye icy'inzari cyane kurusha n'ababa mu byaro ikintu gitangaje nuko abo mu byaro aribo bagikoresha cyane kurusha ababa mu mijyi kandi ababa mu mijyi nibo bagikeneye cyane kubera ibi byuka biba byarangiye byangiza ikirere hanyuma icy'inzari cyongera icyizere cyo kubaho hari inyigo yakozwe itangazwa muri 2004 yerekanye ko hari ibinyabutabire biva muri kokurumine iba mu cy'inzari harimo nka tetrahydrocurcumine ishobora gutuma icyizere cy'ubuzima cyiyongeraho 12%. Impamvu ni uko icy'inzari gifasha mu gusohora uburozi mu mubiri n'indi myanda itandukanye bikaba byakurinda indwara zitandukanye zirimo izitandura nka kanseri nanone kirwanya rubagimpande n'indwara zinyuranye z'imitsi hari ubushakashatsi bwakozwe muri 2006 kuri rubagimpande n'indwara y'imitsi bagaragaje ko icy'inzara gifite muri cyo ubushobozi bwo kuvura indwara zifata mu ngingo harimo rubagimpande indwara z'imitsi na gute aho kubyukira ku cyayi burya cyangwa ikawa ushobora kunywa amazi avanzemo ifu y'icy'inzari bikaba byagufasha none nko ku bantu babaswe n'inzoga bakunda no kurya ibindi bikomoka ku matungo cyane nk'inyama baba bagomba kurya icy'inzari cyangwa se kukinywa kubera ko nimwe mu bintu byabagabanyiriza ibibazo byo kurwara za rubagimpande indwara z'imitsi ndetse na gute n'abantu bageze mu myaka yisumbuyeho yo hejuru icy'inzari kirabareba hanyuma mu kurwanya kanseri ibyo birumvikana ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko iyo kokurumine yifitemo ubushobozi bwo kubasha gutandukanya uturemangingo twiza n'udutera kanseri bigatuma rero habaho kwishwanyaguza kwa twa tundi tubi twatera kanseri kandi harimo n'ibindi binyabutabire bibuza ikorwa rya nitrosamine ndetse na aflatoxin byose bizwiho gutera kanseri nanone murabizi ko kubyimbirwa biri mu bishobora kubyara kanseri ya kokurumine rero iba mu cy'inzari irinda kubyimbirwa ikanabivura inafasha mu kurinda kanseri zinyuranye kuva kuri kanseri y'amara iy'igifu ya prostate na kanseri y'amabere kokurumine bigeraho ibuze uturemangingo kwiyongera mu buryo budasanzwe nanone ku mutima icy'inzari gikoraho rikaka ubushakashatsi bwakozwe muri 2008 bwerekanye ko ikokurumine iboneka mu cy'inzari irinda ko umutima wabyimba mu buryo budasanzwe kukubyimba kwabo rero bitera umuvuduko udasanzwe n'izindi ndwara zinyuranye muri make ikokurumine ifasha aho gatwikiriye imbere mu miyoboro y'amaraso no mu mutima kakaba kagira uruhare rero mu kuringaniza umuvuduko w'amaraso niyo mpamvu gukoresha icy'inzari wenduka wakongera ka siporo gakeya ni ingenzi cyane ku buzima bw'umutima n'imikorere yawe nanone helicobacteria pylori ni bakteri ishobora kwangiza cyane igifu nubwo ubushakashatsi bugikorwa ariko byagaragaye ko icy'inzari kiza ku mwanya wa mbere mu bimera birwanya iyo bakteri izwiho rero gutera ibisebe mu gifu na kanseri y'igifu ibinyabutabire rero biba muri cy'inzari bizwiho cyane guhangana n'iyi bakteri uretse ko n'ibindi bimera byabonywemo kurukumine ni bimwe mu bintu bishobora kuba byahangana n'iyi bakteri nka tangawizi buryo uretse n'icy'inzari na tangawizi nayo ibonekamo kumino ishobora guhangana n'iyi bakteri ni kimwe n'ibisebe wenda mu mara hari nk'ubushakashatsi bwagaragaye muri 2006 bwerekanye ko iyi kokurumine yo mu cy'inzari ifasha cyane mu kurinda kongera kurwara ibisebe mu gifu iyo rero wigeze nko kubirwara bigakira akenshi kurwara ibisebe mu mara birangwa no kuribwa mu nda
no kunanuka bidasanzwe. Nanone ikinzari gishobora gufasha amaso kureba neza. Indwara yitwa cataracte ni indwara itera abasaza ubuhumyi. Hari indwara zigira uruhare mu gutuma abasaza bahuma, harimo diabete n'umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ikinzari rero ni urukingo kuri iyi ndwara y'amaso. Na glaucoma. Glaucoma ni imwe mu ndwara nazo z'amaso, ikaba itera abakuze ubuhumyi. Kandi ikibazo iyo ubu buhumyi buje ntibukunda kuba umuntu yabuvura mu buryo bworoshye cyane. Nyamara ikinzari cyagaragaje ko abagikoresha bibagabanyiriza ibyago by'uburwayi iyo bageze mu zabukuru. Hari indwara yo kwibagirwa ikunze kwibasira abageze mu zabukuru. Hamwe ashobora kwibagirwa rwose ahataha, akibagirwa uwo bashakanye cyangwa se abana yibyariye nabo akabibagirwa. Hari ubushakashatsi bwerekanye ko mu Buhinde aho ikinzari kitajya kibura ku ifunguro, abasaza baho badapfa kurwara iyi ndwara. Na n'ubu bushakashatsi buracyakorwa. Nanone ikinzari gituma hari ibipimo bya brain derived neurotrophic factor cyangwa se BDNF. Ni ukuvuga ikinzari gituma kino gipimo kizamuka. Iyi ni proteine iba mu bwonko no mu musokoro ishinzwe gutuma uturandaryi n'imyakura bikomeza gukora neza. Ibi rero bigatuma ubwonko bwibuka ndetse bugakomeza gukora neza no mu zabukuru. Kubyimbura nanone kimwe mu byiza by'ikinzari harimo ko ari cyiza cyane ku bafite uburwayi bwo kubyimbirwa. Nabivuze haruguru, guteza rubaga impande, indwara zifata mu nyingo zinyuranye, kubaribwa bari mu mihango, kugikoresha bibagabanyiriza uburibwe. Nanone gukoresha ikinzari kandi bikaba bizwiho gufasha abafite diabete mu kuringaniza isukari yo mu maraso no kubafasha mu ikorwa rya insulin. Gusa ntabwo gisimbura indi miti waba ukoresha, ahubwo kugikoresha bituma umubiri ukomeza guhangana na diabete. Nanone ikinzari gifasha mu guhangana na depression. Depression ni indwara y'agahinda gasaze. Kwiheba, kwigunga, ishobora kongerwa rero n'ingabanuka rya zimwe muri proteine harimo n'irya nababwiraga haruguru ya BDNF. Kwiyongera rero kuri proteine bikaba bibasha mu kuba byafasha umubiri mu kongerera ibyishimo, agahinda no kwiheba kagabanuka. Kandi ikinzari twabonye yuko ari kimwe mu bintu bishobora kuba byazamura iriya proteine. Ibi rero ni bimwe mu bintu wazirikana cyane mu bijyanye n'ikinzari. Uburyo gikoreshwamo rero nabibabwiye, ufata ifu yacyo ushobora kuyiminjira mu biryo byahiye cyangwa se ukayiteka nk'ikirungo mu isosi runaka cyangwa se ikirungo cy'ibiribwa runaka, kimwe n'uko ushobora kuyikoresha no mu cyayi. Ni bimwe mu bintu rwose byagufasha cyane. Ikinzari rero cyubahwe rwose. Akayiko kamwe ku munsi kaba gahagije. Ikinzari rero ni umuti ukomeye cyane, mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abahinde nabo baracyagikoresha nk'ikirungo, ariko bakayikoresha nanone nk'umuti. Byagaragaye yuko ikinzari rwose gishobora kuba cyakora ibitangaza mu mubiri w'umuntu.